Are you ready? Iminsi irashize n'indi iratashye, imyaka ikomeje kugenda yiyongera, igenda ikurya runono gake gake. Nyamara zimwe mu nzozi zawe wumvaga ko zizagomba kuba zarasohoye, ntabwo zigeze zisohora. Yewe, byinshi unabona rwose wari wariyemeje kugeraho, urabona nta n'icya kabiri. Itangiriro ryabyo naryo urimo urarireba ukaribura. Kandi rwose wakoze byinshi bikomeye, warakoze cyane, warasevinze, urizigama, nta na kimwe wigeze wirengagiza mu byo wasabwaga. Ariko na n'ubu urabona rwose ambo nta na kimwe wari wageraho. Uri kumva utangiye gucika intege, uri kumva utari umunyamahirwe muri ibyo. Sisters and brothers, mothers and fathers, listen. Nkomeje kongera kwishimira kubana nawe muri Try Again y'uyu munsi. Nitwa Mr Muhanzi nk'ibisanzwe, nubishaka unyite Mugabo w'Indeko Regis. Aha duhurira ni kuri Ndabaze TV. Ngwaye ikaze. Essayez novel, jaribu tena, try again. Ongera ugerageze. Uyu munsi ndagira ngo munyegere gake gake mu ijwi rituje, ubundi wicare ahantu hatuje tuganire koko dusase inzobe. Muri iyi si byinshi twagezeho, byinshi inshuti zawe zagezeho, byinshi ababyeyi bawe bakugejejeho, ndetse na byinshi nawe ubwawe umaze kwigezaho. Ambo ushobora kuvuga uti bwari ubuhanga nakuye mu ishuri, cyangwa se yari amafaranga nakoreye mu mbaraga zanjye, cyangwa ni ibikorwa by'ababyeyi banjye, cyangwa se ni support y'ababyeyi banjye, niyo mpamvu maje kugera kuri ibi byinshi mu myaka yanjye 22 cyangwa se 30 cyangwa 40 cyangwa 15. Yes, ndabyumva neza, ariko se reka nguhe urugero. Umva iyi nkuru. Niba uri umusore w'imyaka 20 cyangwa ufite 15, aka kanya ukaba utunze smartphone y'100,000 cyangwa 50 cyangwa 30, aka kanya niba uri umukobwa w'imyaka 16 cyangwa 20 cyangwa 17 cyangwa 30, ukaba utunze iPhone y'300,000 cyangwa se Samsung cyangwa n'ubundi bwoko runaka buri ku giciro ubona ko nawe gishobora kuba gihenze. Niba uri umupapa se, aka kanya ukaba ugenda muri Range Rover, ukaba ugenda muri Prado, Land Cruiser V8 se, biranashoboka ko waba utega moto cyangwa se ufite karita ya Tap and Go ukozaho nk'abandi bose, binashoboka cyane ko waba ugenda n'amaguru. Niba uri umubyeyi, aka kanya ukaba uri mu myaka yawe 28, 23, 25, 30, 45, ukaba ufite abana, umukobwa n'umuhungu, ukaba ufite abuzukuru. Munyumve neza, ibyo byose kuba mwarabigezeho, ndizera neza ko bimwe mu byo navuze wenda hari aho byo mwagiye mu isoko murahaha kubera amafaranga mufite. Ariko se muri mwe hari uwambwira uyu mwuka duhumeka aho twaba tuwukura? Yes, icyo cyizere rero wiyumvamo, kwa kundi ujya kuryama ukumva ko urabyuka ugihumeka, ukarara utetse ibiryo ukavuga ati "Ok, reka njye ibi nzabirya ejo", ukajya gukorera amafaranga ukahahisha andi ukavuga ati "Aya nzayahahisha ejo". Icyo cyizere uba wifitemo, yes, icyo cyizere uba wifitemo wumva yuko hari ibyo ugomba gukoresha ariko hari n'ibyo uzakoresha ejo. Yes, niba ufite icyo cyizere rero, kubera icyo utakishyiramo icyizere, utakumva yuko kuba uri kugenda n'amaguru nyuma y'imyaka 2 uzagura imodoka? Kubera iki se niba wumva mu kazi ko bakwirukanye, kubera icyo utakumva yuko bagiye kuguha akandi kazi mu rundi ruganda, mu yindi kampani, ku yindi chantier? Niba uyu munsi wafashe igitiyo, wafashe igare, wafashe moto, wagiye ku ishuri bakakwirukana kubera minerval, cyangwa se wenda aho ukodesha inzu bagusohoyemo kubera yuko wabuze amafaranga yo kwishyura, kubera icyo utakumva yuko ejo ushobora kuzubaka? Yes, birashoboka. Hari abantu benshi babayeho nabi kukurusha wowe wumva yuko kuba uri gukodesha inzu ari igisebo. Yes, kuba wambaye ipantaro imwe ukayimaramo icyumweru, kuba wumva ari igisebo. Hari abandi noneho banambara izatoraguwe. Turabyumvikana. Niba unyumva neza, ndagira nkubwire ko icyizere cyawe kirakomeye. Ukwiye kwigerageza, ukwiye kwigerageza ubwawe. Yes, ugomba kwiyumvamo ko bishoboka. Muri uru rugendo rw'ubuzima turimo muri iyi si, bisaba kugerageza, ugakomeza ukagerageza kandi ntugacike intege. Ikintu icyo ari cyo cyose uzagikore wizeye ko gishoboka, hanyuma nikidashoboka uzatangira umenye ngo: "Se kubera iki kitashobotse? Ni iyihe mpamvu yateye kuba kitashobotse?" Naguha urugero rutoya. Umunyeshuri iyo agiye kwiga, ariga, bakamusobanurira, akandika, agakora ikizamini, ariko wenda ntatsinde. It's okay. None se iyo aba ataragiye kwiga, noneho yari kuzabona iyo zeru gute? Yari kuzaguma azi ko azi ubwenge, abizi cyangwa se atabizi? Ariko iyo agiye ku ishuri, bamushyira ku munzani, bakareba ngo ubumenyi afite mu Cyongereza bungana gutya, ubumenyi afite mu mibare bungana gutya, ubumenyi afite gutya, akamenya ngo noneho ni iki ngewe nkeneye gukomeza cyane ku buryo nakizamura kikarenga kuri uru munzani banshyizeho. Yes, ngira ngo urabyumva neza. Try again. Buri kimwe cyose, aho ariho hose, gerageza, wongere ugerageze, wongere ugerageze, ntucike intege. Biracyashoboka niba ugihumeka, biracyashoboka niba ugifite ingingo zose, cyane ko n'abatazifite bigishoboka cyane kandi babayeho neza cyangwa bazabaho neza. Kuba utariho neza uyu munsi, ejo uzabaho neza, kimwe n'uko uyu munsi ubayeho neza hari abandi babayeho nabi. Ejo nawe ubayeho neza ushobora kubaho nabi, kuko hari ibintu biri muri iyi si bihora bifite mouvement, bihora bihinduka, bihora bihinduranya. Rero ntukumve yuko kuba uyu munsi waba uraye, ejo ngo utazarya, ngo ugiye kurara upfuye. Kubera iki se? Nta rupfu rwigeze rwica abantu kubera ko baburaye. Nyumva neza, ibi si ukuvuga nkoresheje amarangamutima yanjye, ibi ndavuga nkoresheje amarangamutima ya buri wese, kubera ko ni ibintu tubona muri sosiyete, ni ibintu ubana nabyo bya buri munsi, ni ibintu bikubaho wowe unyumva cyangwa se turuhuriye kuri Ndabaze TV. Try again. Ndagushimiye cyane kuba ubashije kumva iyi Try Again ya none ukayumva yose. Byanga bikunda hari icyo ukuyemo, hari icyo wungutse muri wowe, hari icyizere wumvaga wari utangiye gutakaza. Ndizera neza ko byibura hari akagarutse. Ndagushimiye. Kanda subscribe kugira ngo n'izindi zose zizakugereho. Try again. Ukande like, ukande share, umpe igitekerezo, icyifuzo cyangwa ikibazo. Byanga bikunda icyo nakosora ndagikosora, icyo nakongeramo nacyo ndacyongeramo. Ni njye Mugabo w'Indekwe Regis nk'ibisanzwe, nubishaka unyite Mr Muhanzi. Aha ni kuri Ndabaze TV, ibifuriza amahirwe, umugisha, byose biva ku Mana.